ko nkuba ari kutubwira ngo tugure imodoka z'uruganda z'abashinwa imodoka yambaye turbo nago iki gihugu gishoboye iz'abashinwa babwira kugura nizihe izahoho iz'uruganda niba ikiraka cy'umuzungu bakemera icyumwirabura bakacyanga amashuri bashyiraho nayiki imodoka yawe kontrol inshuro zirenga umunani ariko ubu nibwo babonye kwiyoshasha aribwo yacitse nicyo kibazo tunafite imodoka yaciye kuri ayo mafosi inshuro zirenze umunani ubu nibwo babonye bayiha kontrol ubu nibwo babonye kwiyoshasha yacitse nicyo kibazo twe dufite amarira agahinda ndetse n'inzara n'akarengane ni kimwe mu bigaragazwa n'abashoferi batwara aya mafuso yari asanzwe akora akazi ko kwikorera imizigo ndetse n'akandi kazi gatandukanye yaba mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ntara bamwe mu batwara aya mafuso ndetse na ba nyirayo bararira yo kwarika bagatabaza ngo bitewe n'uko bajya gushaka kontrole tekinike cyangwa se ubuziranenge bw'ikinyabiziga bakababwira ko ngo sashe zabo zangiritse izi kontrole bakazibima ngo mu gihe bari basanzwe bazihabwa bavuga ko ngo baguzwe n'amakampani y'abakomeye abandi bakavuga ko ngo baguzwe na kampani z'abashinwa zibahatira kugura amakamyo yabo ya hawawu nk'abantu batwara za fuso ikibazo cya kontrole tekinike cyane cyane harimo bavuga ngo imodoka yacitse ngo sashe ntabwo bayiha kontrole ngo ntabwo yemeye kugenda ku butaka bw'u Rwanda bagiye bazicekinga bakareba ibibazo zifite bindi ariko bakareka imodoka zigakora natwe tukabaho urebye nk'izi modoka zose ziri ahangaha ushobora gusanga nk'imodoka zidafite icyo kibazo cy'uko zacitse ari nk'ebyiri zose zifite ibyo bibazo ziva no hanze ziva Dubai byanze bikunze zifite n'ibyo bibazo urabona baziciye mu muhanda reba abantu bose babugize abashomeri bakwicara gutyo bazira ikibazo cy'uko zacitse tukaba turimo gusaba tuti imba baramutse bashaka no kuzica izo zacitse sashe baduhaye garanti byibuze akavuga bati mu myaka itatu ibiri cyangwa sine turabanza tubateguze nta modoka izaba yemerewe kugenda ifite ikibazo cya sashe yacitse ariko ubumva gutungura ukagira bakakwima kontorore rwose n'ibibazo bikomeye cyane sashe ntiboneka isaba ikindi cyangombwa kandi yumvikane zina hari mu Rwanda tukazigura sashe abosi bazigura nta kibazo ariko ikibazo ntazo yasaba indi karite jone rwose ndagusabye wenda nanga izi modoka zizengurukemo uzigiremo nawe wirebere nawe uzigiremo wirebere nta modoka wabona idafite ikibazo cya sashe reba zino modoka urebe abantu bose bari ahangaha ubuyenda tushyizemo abari hano abagore bacu n'abana ntabwo barimo sibyo rero biratangaje kugira ngo umuntu afate imodoka ya miliyoni 2,835,000 nuyijyana muri kontorore bakwime kontorore bakubwire ngo ntiyemerewe kugenda ku butaka bw'u Rwanda kandi bari basanzwe bayiguha icyo ni kimwe icya kabiri reba imodoka zacu ukuntu zimeze hano urajya muri otorizasiyo 300,000 byawe ukabibaha bakabyakira urajya kuri asiransi wabaha 300,000 yabo bakayakira wajya muri byose ibyangombwa byose bakeneye urayatanga bakayakira gute bamara kuyakira ahubwo bakatubwira ngo ntidukore urumva atari ugutunaniza mu bintu bidashoboka tukaba rero twasabaga rwose mutuvuganire hamwe b'abanyamakuru yenda binagere naho bigera leta ni umubyeyi ibyo ari byose aba bantu turababaye pe urumva shasi ntawe twayigura inahari yenda wanavuga ati yenda subira muri ya banki yampaye amafaranga ngende nyigure ariko kugira ngo uzagure iyo shasi bisaba kwituma hanze carte jaune urabizi procedure ya shasi ni iyindi modoka uba waguze ubwo rero tukaba dusanga rwose turiho turengana polisi rwose nishyire mu bushishozi bwayo turabizi kivuganira nayo abaturage ariko badufashe bareke kudutesha agaciro ubu zino modoka nyinshi ziba zagiye ariko ziparitse ahangaha kubera icyo kibazo hafi ya zose bagiye bazirega shasi urayishyira mu muhanda barayifata cyangwa se nigira ikibazo usange kikugarutseho ubu nyinshi hano ziba zanagiye mu kazi ariko ubu ziparitse hano kubera ikibazo cya shasi bivuze ngo muranashonje inzara iratwishe none se niba umwana ko twaryaga amafaranga tuyavanye hano ukaba utari wishyire mu muhanda urumva byagenda gute iyo bari bubaka imodoka baba baracometseho utuntu inyuma kugira ngo tube protection y'imodoka natwe uragenda bakatukurega ngo shasi yaracitse kandi nta naho bihuriye no gucika kwa shasi urumva bigaragara yuko yenda simbizi niba harimo n'abantu yenda batabifitiye ubumenyi bashaka kugenda kwangisha abaturage leta wese wavuga ngo imodoka ngo icitse shasi ari akantu yenda bongeyeho ko kugira ngo ayiproteje ibintuze imodoka yawe kontrol inshuro zirenga umunani imodoka yawe kontrol inshuro zirenga umunani ariko ubu nibwo babonye kwiyoshasha aribwo yacitse nicyo kibazo tunafite imodoka yaciye kuri ayo mafosi
inshuro zirenze 8 ubu nibwo babonye kwaya control ubu nibwo babonye kwiyosha siyacitse nicyo kibazo kwe dufite yewe ikibazo mfite kukizi modoka bemera ko bazisoresha muri duwani zikinjira mu Rwanda samara kugira mu Rwanda bakaduhombya imodoka iravanikira ka Dubai bakakemera umwana wacu wize muri universite akeneye kukungura ubumenyi aterikiraka umwirabura wacu bakacyanga niba ikiraka cy'umuzungu bakemera icy'umwirabura bakacyanga amashuri bashyiraho nayiki kandi kiri cyakabiri imodoka nima nyituze imyaka 7 bo nibatubwire ngo izi modoka babishye kuri public na muntu uzogera kuyigura tujye kuzicuramo ibyuma tubimenye autorisation twaka amafaranga Rwanda Revenue turayisorera assurance turishyura controle aho tunyuze hose ni aho amapatente yaracitse ariko turagira ngo badusobanurire neza yaracitse badusobanurire neza ni umuntu abasha kujya kwa muganga yakomereka bakamushyiramo tishi umbwire tukuni modoka igenda muri Afrika kandi kini cyakabiri na mihanda dufite je tuvuye mu mujyi wa Kigali tugenda mu mihanda mibi iyo mihanda mibi nagushaka kuyigendamo ngo shatse kudacika ahubwo nibarebe amusore nibarebe ikibazo imodoka yambaye amapine ifite feri naho shashi n'ahantu ihuriye no gutwara abantu nibadufashe kandi turabizi leta yacu iradukunda ikunda abaturage nituvuganire ngenda bona aba bantu bakoze ibi bintu bifite ibindi bintu byinshi inyuma nibatubwire izi modoka niba batazishaka ibyinshi inyuma muri gutsinda ni iki mutekereza mukeka rega nawe uri umunyamakuru ibyo navuze uzabyongereho sibyo ibyo navuze nawe uzabyongereho kuko nkuba ari kutubwira ngo tugure imodoka z'uruganda z'abashinwa imodoka yambaye turbo nago iki gihugu gishoboye iz'abashinwa babwira kugura nizihe ni izahoho izuruganda ni ukuvuga ngo imodoka muri imisozi igihumbi ya turbo nagushoboye igihugu cy'u Rwanda nibagende bakore izindi modoka zimeze nk'izi zacu wenda bazihindurira izina zibizo zabo z'abashinwa uko babyumva yeje kwiteza imbere ubu z'amashuri atatu ya primeri baranjyana yeye baramakaye kazi sinjya mu iduka ngo mangane ngo ncuruze muri Rwanda Revenue ngo bizankundire iyo mashini n'umugore wagira ngo yigeze yiga ndashyiramo undi muntu anyibira amafaranga se akazi kaye naho gutwara imodoka yitwarayo ni yawe ni yanjye nyimara imyaka 7 none bari kumbwira ngo ntabwo nemeye gutwara ku butaka bw'u Rwanda ariko ndashaka kubaza nk'umuntu wandika icyo gipapuro ngo nemeye kuba ku butaka bw'u Rwanda ni muntu ki yitwaje iki neno natubwira ahandi hantu kiri igihugu tujyamo twemerewe ariko kuvuga ngo igipapuro ngo ntabwo nemeye gutwara ku butaka bw'u Rwanda niba tushakiriye ahandi hantu twibutware rero hatari mu Rwanda ndabona ibi natari amahoro nikubuza kuvuga ivugi none ni ikibazo ngo abasaza niba bashaje tuzabashakira sikarapu kuko ari abasaza b'abanyarwanda dushaka kandi hantu tubashyira kuko bashaje ntabwo bizakunda imodoka ari bishaje zirashaje ariko zirakora ari byo nawe ntabatizi bazongera kuzishyira oya bose mutuvuganire muduhore ubuvugizi dore ko umuntu yakiteza imbere hanjye sindi nize ndi umushoferi niko kazi kantunze imodoka yanjye iriho mutandiboyi umugore waryaho umugore wanjye akaryaho umukarana akaryaho umugore wa bakarana akaryaho umushoferi agafataho urumva imodoka itunze abantu benshi bivuze ngo kubima kontrole babafunze babafashe kunda ne badufashe kunda kabisa ubwo harakurikira hehe wadukara ubuvugizi nicyo kintu turi kubona kuri iki kibazo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko nta kimenyane cyangwa se urwango rubiri inyuma ngo kubera yuko isuzumwa ry'ibinyabiziga hifashishwa imashini kabuhariwe kandi zibizobereyemo iki kibazo ko giteye simbizi ubwo namwe mwakwikorera iperereza ariko iyo bavuze ko shasi y'imodoka ikitse imodoka yikorera imizigo ndetse n'izitwara abantu mu buryo bwa rusange uzi ko ariho uburemere bujya hejuru y'iyo sashi nubwo ibiri hejuru y'amapine nabo bakwiye kumva ikibazo uko giteye nawe nk'umunyamakuru ukwiye kubyumva so ikibazo giteye gite rero imodoka yacitse shashi ntabwo yabona seritifika y'ubuziranenge yaba fuso cyangwa se izi modoka zikorera imizigo cyangwa se abitwara izo ngizo nkongereho n'indi ndetse n'abandi bajya babivuga
abafite imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange. Kubera iki uburemere bw'ibyo batwaye byose n'ibyo bikoreye yaba iyo mizigo byaba ibyo bicuruzwa yaba ibiki bikoreye biri hejuru y'iyo sashe, ubwo se iyo sashe yacitse ishobora kwikorera? Urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane. Reka rero abantu be kuzana ibintu by'amarangamutima muri ibyo bintu by'iki ngo baravuga ngo ni kampani y'abashinwa, kampani y'abashinwa se ibyo simbizi, ariko ntekereza ko atari ica shashi zabo. Icyo wabwirwa rero ni uko imodoka yacitse sashi iyo inyinjije muri kontorore tekinike muri biriya byuma bizisuzuma ntabwo ishobora gutsinda iryo suzuma, ntishobora kubona iyo seritifika. Ubwo rero ahubwo bakwiye kubyumva kare bakabyumva nyine. Nkuko nawe uri umuntu wese wacitse uruti rw'umugongo wakongera guhaguruka, ngira ngo urabizi uko bijya bigendeye abantu bamugaye gutyo. Ntekereza rero ko abantu bakwiye kubyumva, nta bintu byo kubananiza. Sintekereza ko harimo n'ako kagambane ko guca sashi z'imodoka zabo, ahubwo babyumve nabo bumve icyo basabwa n'ibisabwa kugira imodoka zabo zibone ubuziranenge. Murakoze. Ko mbere bavuga ko iyo zacikaga zigasugirwa bagendaga bakazihabwa, ariko ngo kuri ubu isudiriwe bakaba batayemera afande. Ariko ubwira yasudiriwe mu bituro ku buryo yasudiriwe, kubera yuko kugira ngo ujye gutsinda imodoka ijye gutsinda ririya suzuma ni ukunyura muri biriya byuma. Ubwo ari ibyuma iyo bitayitsindishije ntabwo ari ibintu bivuga ngo ni umuntu wabikoze, oya ntaho bihuriye. Ubwo rero urumva yuko ikintu gikorwa n'ibyuma, nk'uko nawe bagucisha mu cyuma bagasanga urarwaye ntibaguhe seritifika y'uko uri muzima. Urumva se bishoboka? Ubwo banyuza imodoka yikorera imizigo mu cyuma kikaba ngo imodoka irarwaye ntabwo iri butsinde, bakakwereka ikirwaye warangiza ukavuta ngo ko ngiye bambeshyeye. Ntibabyumve rero yuko biriya bintu ntabwo bikorwa n'amaso y'abantu ku buryo babyita akagambane, nta n'ubwo bikorwa n'amaso y'abantu ku buryo babyita kunaniza. Icyifuzo cy'aba bashoferi bari basanzwe batwara aya mafuso mubona agandagaje nk'aho arimo kugurishwa, nyamara atari uko yabuze akazi, ahubwo ari ukwirinda ko yakabaye ahanwa na polisi bitewe n'uko bimwe kontrole tekinike. Barasaba ko bakagombye koroherezwa bagatunga imiryango yabo bakiteza imbere, yaba abo batunze ndetse n'igihugu muri rusange. Bavuga ko haramutse hatagize igikorwa ngo ubwo amagereza ashobora kuzagurwa kubera ko ibisambo bizikuba inshuro nyinshi, ndetse ikigo cyo kwa Kabuga ngo nikiba cyabasha kubakira. Bavuze ngo izi modoka zirahagaze bakabura icyo bakora, aba bantu babakizwa n'iki ko baba ari amabandi n'ibiki n'ibiki? Abenshi izi modoka abantu tuzibamo ntabwo twize. Urumva tuba turwana no kugira ngo dushakishe ubuzima, ahangaha nizo zidutunze. Urumva iyo ubaze usanga nk'imodoka imwe itunze abantu bagera nko kuri 20 cyangwa 30. Ikindi cya kabiri, izi modoka kenshi usanga ari n'amakredi ya banki tuba twarafashe. None abanyeshuri bakongera kwiga, abanyeshuri ntibakongera kwiga, abashomeri baba benshi, ni abandi usanga ibisambo bari kugenda batoragura mu muhanda bajyana kwa Kabuga. Ubwo buryo mu bujura bukabura dukora ubuvugizi rwose, dukora ubuvugizi. BTM TV mu kigo giparitsemo fuso zatwaraga imizigo mu bice bitandukanye mu gasantere ka Nyabugogo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.